Allo? Allo? Chéri, umeze ute? Ni byiza, chéri. Rero ndatwite kandi inda ni iyawe. Ariko wa kigoryi, ntabwo naguhaye amafaranga ugura ikinini? Umva Davis, nari mfite ubukene, ariya mafaranga yo kugura ikinini wampaye nahise nyarya pe. OK, n'uwo mwana umubyara uzahita umurya kuko uzaba ufite ubukene. Davi, nukumbwiye. Nyenyenyenyenye, kabwirwa inkuru mbi wakintu n'ukuntu ari na kibira. Ubu aka kanya nibwo ubonye ko ndi mubi? Genda uri ikibiri n'ikigoryi. Umuntu araguha amafaranga yo kugura ikinini ukayarya, ukaza umbwira ubugoryi. Ariko Davi, ibyo wibuka ko ari wowe wanze gukoresha agakingirizo? Wowe ko utagakoresheje? Hanyuma se nari kukambara ndi umuhungu, ko ari mwe mukambara? Nyine ntabwo nagakoresheje kuko njye nari nzi ko naguhaye amafaranga yo kugura ikinini. None ngo bigende ute? Ubundi se waripimye cyangwa ni ibintu byo gukekakeka? Anya, umva, nakoresha udutesite dutanu twose. Nganyumvire, ayo mafaranga wapfushije ubusa ugura izo test, harimo byeri eshanu, harimo amafega, harimo iki, wowe mva ayo mafaranga yose. Nyine nakoreshaga akambere nkanga kubyizera, nkoresha n'aka kabiri, twose kugeza dutanu twose nsanga ntwite. Nimba nta kinini wafashe, wabonaga iyi nanga zanjye ari igikoma, wabonaga ari yahurute, wabonaga ari ibiki ku buryo zitabyara umwana? Uri ukuntu wambwiraga ko ndamutse ntwise aricyo kintu cya mbere cyazagushimisha mu buzima, aka kanya uranyihakanye, wowe tuziranye. Ahubwo reka nkubwire, ntuzongere no kumpamagara. Nese chéri, ubwo umfashije iki? Ariko chéri wawe ninde? Chéri wawe ninde wagicucu? Ngende chéri w'abagore batwite. Umva Davi, umenye ko unyihakanye bitakugwa amahoro n'ukuntu wambwiraga. Uribuka amasezerano yose wansezeranyije wowe? Baby. Karame. Hari akantu nshaka kukubwira. Go on, tell me. You are so beautiful. Really? So gorgeous. Oh, thank you. I swear. Merci beaucoup. Gusa nawe uri boga, uri mwiza. Harya abahungu bajya babwira ko ari beza. Oh, you have handsome. Yeah, you handsome. Sure? Ni ukuri kose. Yeah, kiss me. You first. You sure? Ni isoni. Wow. Ni isoni. Okay, niba ushaka kujya nkisinga, nyine jya ufata intambwe ubikora utiriwe umbaza. Sure. Kuko ubu nurumbaje unteye isoni. Oh, thanks. That's enough. Se numva utu butterflies tunyirukanse. Sure. Nanjye umutima uri kubwira ngo twongere. Okay. Okay baby, hari utuntu nyine njya numva bajama bavuga, nkabona ibintu byabaye ku bakobwa bikantangaza. Nk'ibintu bimeze gute? Kuva ngo baby, ngo wenda boyfriend we wamuteye inda. Nyine biriya bintu njya ntekereza wenda bikubaye, njye nyine mba numva narabuze ayo mahirwe ahubwo. Yo ko nakubyarira? Yeah, of course, kuba wambyarira. Shabe, nani nkubyara nicyo kintu cya mbere kizanshimisha mu buzima. Yego. Ni ukuri kose, niba mfite kawe gatoya nkaguha ka fotokopi kawe, nicyo kintu cya mbere kizanshimisha mu buzima. Nawe uriho. Yeah. Uzabona nahita nkujyana paradise. Ukanasi wantera inda ubwabyo nyine, wantera inda. Nyine ntabwo nabikora, ariko reka dusuppose. Bibaye. Of course nazakujyana ahantu. Sha, sinzi ukuntu nyine nabikubwira. Ukajya kwita ku mugore wawe wa baby nkajya mama. Kukwitaho. Ukambyarira umwana mwiza. Sha, kuva kera nari mbizi ko ndi kumwe n'umuntu w'umugabo pe. Buriya abahungu bihakana bana babo bari imbwa, kandi I know ko utari imbwa. Ibaze nyine kwihakana abana ba imitima ibiri, kandi baby nawe kwihakana umwana wacu ukuntu kandi ukuntu yaba Sha, ameze. ntabwo aribyo biba ari ubugwari pe. Gusa ndabizi ko ndi kumwe na gentleman. Ndagukunda cyane. Ndagukunda nanjye cyane. Sure? Sure. Ngaho nawe makiss rero. Thank you. Thank you too. Basi ko tuzashaka umupasiteri nsengera, numvise ko hari abapasiteri byose ngo akabitangaza, wenda yasanga yansengera ikavamo. Ngo umupasiteri? Iyo nda ninjye wayiguteye, nanjye ubwanjye nagusengera wambesiriwe. Aho uri urapfukamye ahubwo ngo usengere? Ndakubwira ngo aho uri pfukama, sinzira. Mana, ndagusabye undinde uyu mwaka wo kubyara imburagihe. Mana igira neza, wovuga bikaba, wategeka bigakomera, niwe papa w'imfubyi, niwe papa w'abapfakazi. Mana igira neza.